Niba ari umuvuzo w'imashini indi vuriro rigaragare niba ari kinyine tumenye ariko mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 25 ukwezi kwa 2022 nibwo mu mudugudu wataba muri zimwe mu nzu zihagaragara hafatiwemo abakoreramo ubuvuzi gakondo ngo nyuma y'amakuru yatanzwe n'abaturage nk'uko bishimangirwa na mutekano ngo kuko bakodesheje inzu bajyaga baza gusambanyirizamo abagore ndetse n'abana bato ngo ku cyumweru dusoje tariki 24 bakora igisa na operasiyo ngariko bagiye kubata muri yombi bakizwa n'amaguru baravuduka aha nitwa Nsanga bandi Tujene nkaba nshinzwe umutekano mu mudugudu wa Taba akagari ni Murama kwakirewe abasore bari mu mudugudu wacu bahagera batsinyira inzu baraza barahacumbika bahageze amanywa yabo bagaragaraga urugo rw'abakorwa rwageragamo abantu batandukanye barimo abagabo barimo abagore barimo abakobwa batoya abaturage baduha amakuru ko abantu batamenye imikorere yabo nabo icyo gihe dushaka gukurikirana ngo tuzamenye icyo bakora muri iyo minsi bari bari mu uwo mudugudu twagiye kubona ubujura butandukanye bw'abesikora ku matelefoni batwarwa amafaranga cyangwa kwambura abantu mu mayira amatelefone babariganije umuntu ibintu bigumiza kwiyongera twarakurikiranye rero bigaragara ko ejo ni itariki 24 nibwo abantu bashanzwe bari barimo gukora hari umuntu wari waje ngo kuhivuza aracika barabafata bamwe batanga imyirondoro yabo ariko kubera ko abantu umuyobozi wari uhageze yari kumwe n'abaturage bagerageje gucika bariruka baduha amakuru y'umwe muri bo wari mu mudugudu wacu mu kagari duturanye ariko ari mu mudugudu wacu wa Rusenyi ariho atuye ariko akaba akorana nabo aho naho bari barashyize ishami aho bakorera kuko bafite aho bataha mu ngo zitandukanye nanone nyinjoro baracika bagataha byabaye ko bahana amakuru y'abayobozi wa muntu bamurarira baramufata ubu niwe dufite hano mubona n'ibikoresho afite bya gakondo abandi rero nabo barimo barashakishwa twaharamukiye n'abaturage n'izindi nzego turimo guha amakuru polisi ubwo nyine abaturage kuko muri gihe ni muri demokarasi hari uwaciye ku ruhande n'abahamagara abanyamakuru ni nayo mpamvu itangazamakuru rwo muhageze hari byafasha n'abaturage kugira ngo amenye ko ubwesikoro buri mu buryo bwinshi ntabwo ari nabwo bwa mbere tufasha abajura muri uno mudugudu wakora gutyo ubuvuzi gakondo uburyo tubwemera hari umuvuzi uba wemewe uba warabiherewe ibyangombwa abafite n'amakoperative abo bose rero bakora mu bwihisho n'abesikuru aba nta byangombwa bafite ntabyo urabona nyine y'umuntu ari aho mu nzu ari kumwe n'abakobwa b'abana akabende yararanye nabo ari abasore nka batanu n'abakobwa nka bane ntabwo bamenye ibyo bakora ku icyo gihe iyo abantu babonye basohoka bagenda cyangwa babazana nijoro binjiza aho ngaho nta n'abagore baba hafite ni inzu bashyize ahantu bakodeshe yihariye ku ruhande bakoreragamo iyo mirimo yabo yose umwe mu bakoraga ubu buvuzi ndetse agasambanya ababana mu ijwi ryavuga ko yajeje gukodesha iyi nzu ngo kandi adakora ibijyanye n'ubuvuzi gakondo abakoze nitwa Sibomana Atanazi ntabwo ngiye nafashwe hano mvura nyifatiye wanjye mu rugo bampamaze saa 11 mu rugudu wanjye bati sohoka tukubwire ndasohoka bati hari ahantu ejo waba barafoto irangamuntu yawe ndavuga ati yego nari ngiye kureba umuntu inzu gukodesha hano nyirangiwe n'uko aho ndi ndi muri piriyade na mudugudu wanjye arabizi neza kuba mpaye piriyade yego nyuze aha ngaha uyu mugabo ukorera aha ngaha byo pe bavuga ko bavura kuba njyewe naba abaturage bavuga ngo njyewe ngo banziranye nawe si ukuvuga ko nanjye ntamuzi ariko njye nzi ko avuga abo yitwa Mukeshimana Yoweri ari hehe ntabwo mpazi ubwo rero mu ijoro mu gitondo nari ndi hano nje kureba inzu kuko nari nengiye kuyirangirwa n'umukadogo wanjye wankoreraga mbere ntarazana umugore ariwe basanze aha ngaha muri iyi nzu nanjye basanga hano ubuyobozi bubonye ko ibyangombwa byanjye irangamuntu ndayibaha barafotora baranyisubiza nkomeza no kubaza umuyobozi se ni ikihe kibazo cyahabaye ngo dushaka umuntu ukodesha hano muri iyi nzu iyi nzu sinyikodesha sinyibamo sinanayikoreramo ngira ngo ndi umuvuzi gakondo ariko uwo mugabo avuga ko avura ntiyamvuriye umwana sinanabishinza nta n'umugore yamvuriye icyo nzi ni uko amakuru nuko avura iyi miti ntabwo ari iyawe ntabwo ari iyanjye iyi miti rwose ari iyanjye nagusobanura icyo ikora buri kimwe cyose nakigusobanura ariko si iyanjye none se hari umuntu naba naravuye akavuga ati naje kwivuza kwa runaka mbona isura y'uwo muvuzi aho ko sari uwaba warampaye amafaranga mu muti akagenda muti ntukore abo bana se bavuga ngo binjira hano mu nzu hari uhari ngo atange ikirego ko yaje aha ngaha bakamurongora ibyo ngibyo byose rero ni ibyo by'abaturage bivugira
kandi ntago wabuze umuturage kuvuga icyo avuga uresagira icyo urimo bwe rusohora mu kanwa kiwe gusa icyo mumenya cyo ntabwo imitari yanjye sinanje uyikoresha uko niko kuri nkubwije si yanjye sinanje uyikoresha nyiri inzu yakodeshejwe n'aba bavuzi gakondo avuga ko yari yakodeshejwe amafaranga 17,000 bakamwishyura amezi abiri ariko azi neza ko ari inzu yo kuba mu bakodesheje atari giye gukorerwamo ubu buvuzi yari amafaranga 17,000 mbo hishi ariko amezi abiri mbo ariko maginga aho bigereye aha ukwezi n'igice birarangiye mbo ubwo kubera ko ntaha ibumbogo naciye hariya mu birembo sanga yahantegerereje amafaranga arayamo waruzi ko iyi nzu ayikodesheje agiye kuyibamo cyangwa ayikodesheje nk'ivurira agiye kujya vuriramo yayikodesheje nk'iyagiye kubamo ntabwo nari nzi ngakora ibi ubwoba ni bwose ku baturage batuye muri uyu mudugudu ngo kuko bashobora kurogwa n'ababita bavuzi gakondo bitewe n'imiti bafatanywe harimo amasutiya y'abagore imisatsi amagufwa y'inyamaswa zitandukanye ndetse n'impu nibindi bitandukanye tutabashije kumenya ubwoko bwabyo ndabona ikibazo cy'ibi bintu leta ikintu yabikoraho aba bana bashya bari abateka mutwe ugasanga bagusenyeye nk'urugo baguteranyije n'abaturanyi bakaguha n'imiti kandi itazabasha kugukiza ugasanga n'ubwo rwabura rushenye urumva nyine ko ari imigenzo mibi bakora bakorana n'imigenzo ya gipagane ibishoboka nuko leta ibintu yabyigaho abantu ikabatwara ikabahana oya bwo biragaragara ko abantu ari nk'abarozi ndabona mama gufwa imisatsi amasudiya amajanja y'inkoko urebye ni ibintu biteye n'ubwoba ahantu ubwo sinzi niba ubuyobozi ibintu bya bwari bubizi kandi mbwo butanabizi abantu bakurikiranwe byemewe n'amategeko twagize ubwo ibi bintu biteye ubwoba nibwo hari nibyo tuba ubwo bwa mbere tubonye Mu busanzwe ibikorwa by'ubuvuzi gakondo ni ibikorwa bikorwa ndetse na Minisiteri y'ubuzima yemera ariko ibijyanye no kuba abavuzi gakondo bashobora gukorera muri uyu mutaka batazwi ni kimwe mu by'ubuyobozi bw'uyu mudugudu buvuga ko bishobora kuba intandaro y'abajura ngo dore ko atari bwo bwa mbere ibikorwa nk'ibi bikozwe muri uyu mudugudu aricyo baheraho basaba abaturage kuzajya batanga amakuru ku gihe kuhagaragaye imyitwarire nk'iki umuyobozi w'umudugudu uyu nguyu watabafatiwemo bano bateka mutwe ejo twaraje koko uyu mugabo twamusanze ahangaha hari akana avuze akita kadogori ko niwe bakoresha batuma abantu ku muhanda kugira ngo aze abageze hano uyu nguyu rero urimo kubihakana gutya niwe nabajije nti ahangaha uhari gute ese wowe uri wahano arahakana ati ntago ndi wahano ariko ku makuru kadogo yatubwiye uwo nguwo akorera yatubwiye ko ariwe bosi we ariwe shebuja kuko na telefone yayimpaye nsanga amazina ye niyarangamuntu nafotoye Sibomana Athanase n'uyu rero niwe twashakishije kugira ngo atugeze no kuri abandi bose bacitse kuko bose bahise uko bose bari bari ikipe y'abantu bageze muri batandatu harimo n'uwo kadogo harimo n'undi wari wiyise ko yaje kuvurwa ngo ashaka ngo kugarurizwa radio ampuriye yibwe rero ni umugabo bagenzi be nibo bamushinjije ko ari we shebuje nkuko abivuze ko kadogo we yabaga hano rero uwo nguwo nanone witwa ko yakodesheje ahangaha twaje kubaza nyiri inzu atubwira ko azwi ku izina rya The Black ariko turebye mu marangamuntu ndebye na telefone ye tumubajije do dusanga ni izina rye bari tubwira izina twaje gusanga dusanga n'ubundi nawe bari hano bose muri icyo gikundi cy'abantu batandatu n'uwo ngo nyiri inzu nuko tutamumenye abantu bitwikira ijoro mukesha imana Yoweli mwumvishe ko nawe yamuvuze ko baziranye rero ni igikundi ni itsinda bubatse rikora ibintu by'ubwambuzi by'uburozi nk'ibi ngibi ariko by'umwihariko hano hari ababyeyi benshi abahinga hanga bajya babona utwana tw'udukobwa twinjira muri ino nzu muri iki gihe bari bahamaze n'abagore ugasanga bari basambanyizamo hano rero ibi bitwa twabigenzuye hasheho iminsi tubigenzura ariko twajyaga kubahafatira tugasanga barahavuye uyu munsi rero ejo hashize 24 nibwo twabaguye igitumo dusanga icyo gikundi cyose nubwo cyabashije kuducika ariko kubw'amahirwe ko twamaze gufata imyirondoro yabo n'amashusho yabo inzego z'umutekano ziradufasha tubasha kugera kuri uriya ariwe chef wabo rero twasabaga ko n'ubundi baza kubikurikiranwaho nabo bandi bose bacitse n'ungu wakodesheje ahangaha ariwe uzana izo ndiri z'aba bantu
bose bakabikurikiranwaho. Ubwo twakoraga iyi nkuru mu gihe yari yatawe muri yombi bari bagikomeje gushakisha abandi bashyirwa mu majwi ngo kugira ngo bashyikirizwe ubutabera ubundi babe babasha guhanwa bijyanye n'amategeko. BTN TV mu murenge wa Kinyinyaho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.